abakozi ba Kristo igice cya kabiri mu bwiru bw'ubumana turakomeje bidusoma urwandiko Paulo yandikiye abaroma igice cya 8 umurongo wa mbere aragira ati imibereho mishya y'abari muri Kristo Yesu. Urumva hari imibereho, hari ubuzima bw'abakozi b'Imana muri Kristo Yesu n'abakristo bizera itorero, imibereho mishya, ubuzima bushya batangira kugendana nabwo. Nuko rero noneho abari muri Kristo Yesu nta teka bazacirwaho, nuba deja nta rubanza kuko bamurimo nawe barimo, nta rubanza rubariho. Iyo niyo assurance, nicyo cyizere baba bafite yuko nta teka nta rubanza bazacirwaho kuko bahindutse ibyaremwe bishya. Kuko itegeko ry'umwuka w'ubugingo bwo muri Kristo Yesu ryambatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Itegeko ry'umwuka utanga ubugingo muri Kristo Yesu ryatubatuye ububata bw'itegeko ry'ibyaha n'urupfu. Kuko ibyo amategeko yananiwe gukora kubw'intege nke za kamere yacu. Urumva abari mu mategeko bahorana intege nke za kamere, ntibashobora kubona kugororoka cyangwa se gukiranuka kuva kuri Kristo Yesu. Imana yabishohoje ubwo yatumaga umwana wayo afite ishusho ya kamere y'ibyaha kubw'igitambo cy'ibyaha icira ibyaha bya kamere ho iteka. Hari ukuntu Kristo yaje afite ishusho y'ibyaha by'abantu kandi azaboneka ari igitambo kije gutambirwa ibyaha by'abari mu isi bose, kubera ko hariho ibyaha byakiriweho iteka imbere y'ubumana, ubwo n'ubwiru. Ibyaha bya kamere byakiriweho iteka, Kristo raza kubitambirwa. Ibyo nibyo bitubwiru, ni nabyo intumwa zigishaga, nibyo bahishuriraga itorero, kugira ngo gukiranuka kw'amategeko gusohozwe muri twe abadakurikiza ibya kamere y'umubiri ahubwo bakurikiza iby'umwuka. Kuko abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, naho abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka. Umutima wa kamere utera urupfu, ariko umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Kuko umutima wa kamere ari umwanzi w'Imana, kuko utumvira amategeko y'Imana ndetse ntushobora kuyumvira. Erega burya bari mu butware bwa kamere ntibashobora kunezeza Imana. Aho niho hari ubwiru bw'ubutumwa bwiza. Rero ubutumwa bwiza buza bumenyekanisha Kristo uko mu migambi y'Imana, Imana yari yarateguye kuva kera hose kuzaducunguza amaraso y'umwana wayo Yesu Kristo. Kandi Yesu Kristo aje ari Imana ije kwirepresenta nk'umuntu ku isi, kandi igikorwa Imana iragikoze igisohoreje muri Kristo Yesu, abaye igitambo gitambirwa ibyaha by'abari mu isi bose, tubiherewe ubuntu, itesheje agaciro ibyaha bya kamere, kuko amategeko yabinaniwe kudusohorezamo gukiranuka kw'Imana ngo kutubemo, ahubwo tugiye guhabwa gukiranuka cyangwa se kugororoka kuvuye mu ijuru, tubiherewe ubuntu kugira ngo biduheshe kuba mu buzima cyangwa se kuba mu bugingo buhoraho butazacirwaho iteka. Ngubwo ubutumwa abateguwe na Yesu, abigishijwe na Yesu, abatojwe na Yesu, ngubwo ubutumwa bagomba kuvuga. N'ubwiru bw'ibyahishwe by'imigambi y'Imana yagambiriwe kuva kera muri plane zayo kuva isi itararemwa. Murumva ko abakozi ba Kristo batandukanye n'abakozi tumenyereye bita ngo n'abakozi b'Imana mu madini, mu nsengero z'iki gihe, kuko batabwiriza ibya Kristo ahubwo babwiriza iby'amategeko y'isezerano rya kera, ndetse bakiyongereraho n'ibyabo bihimbira kubwiriza abantu, ariko byose bigamije iki? Bigamije kubashakamo icyubahiro, bigamije kubashakamo inyungu, bigamije kubashakamo amafaranga. Ababirimo n'ababyumva n'ababyakira n'ababikora bikabazanira kurimbuka, kuko ni nabyo bituma Satani n'imbaraga z'abadayimoni zibatinyuka mu ngo zabo, mu rugo rwabo, mu bana babo, mu mirimo yabo y'akazi, ku mibiri yabo, mu buzima bwabo. Baratinyurwa, Satani akabatinyuka maze akabakorera
ibiteye ubwoba, maze abantu bakahuzagurika, bakarira, bakaboroga, bakajya gushakisha ngo abakozi b'Imana babafashe, abakabafashije nabo bakabongera bakabasubiza mu bubata, bakabasubiza mu mategeko, bakabasubiza mu bibaremerera, abantu bakabura epfo bakabura ruguru, kuko babwiwe ubutumwa butari ubwa Kristo, babwiwe ubutumwa bw'abantu bihangiye mu bwenge bwabo no mu bitekerezo byabo no mu mategeko yabo no mu madoktrine yabo. Abakozi ba Kristo bavuga ibya Kristo, bahamya uwo bazi, bakamuhishura, bakamugaragaza nk'uko nawe yabihishuriye. Abakozi ba Kristo cyangwa se itorero rya Kristo rizima, Abakolosayi 3 bere ku murongo wa mbere, Pawulo aragaragaza imitima y'abakozi ba Kristo bahamagawe na Kristo, bashyizwe na Kristo, ibyo batekereza n'imigambi yabo mu mitima yabo aho bagomba kuyerekeza. Nuko rero nimba mwarazuranywe na Kristo, mujye mushaka ibiri hejuru aho Kristo ari. Arababwira iby'umwuka Pawulo, ntabwo ababwira iby'umubiri. Ntibagomba guhoza imitima n'intekerezo zabo kubiri mu isi ngo abari byo bahahamukira, abari byo baha agaciro, abari byo bagirira umururumba, abari byo babuzurizaho irari. Arababwira iby'umwuka, mujye muhoza umutima kubiri hejuru atari kubiri mu isi, kuko mwapfuye kandi ubugingo bwanyu bukaba bwarahishanywe na Kristo mu Mana. Kandi ubwo Kristo ari we bugingo bwacu azerekanwa, namwe muzahera ko mwerekanwe nawe muri mu bwiza. Abakozi b'Imana bazima bashushanyijwe na Kristo, batojwe na Kristo, batoranijwe na Kristo, bahamagawe na Kristo. Ntabwo ibyabo mu bitekerezo byabo n'imibereho yabo bagomba guhoza umutima ku by'isi. Kugira ngo uzamenye abakozi, abapasitori, abavugabutumwa, abahanuzi, abiyita intumwa n'intumwa, bavuga yuko ari abakozi b'Imana, nushaka kumenya abari bo mu mvugo zabo no mu nyigisho zabo, uzabategere mu byo bigisha. Uzasanga ibyo bigisha irari rya kamere gusa, bigisha iby'imitima yabo irarikiye. Yesu yabivuze neza ngo ibyuzuye mu mutima nibyo akanwa k'umuntu kavuga. Kuko aho niho hari source y'ibyiza, ni naho hari source y'ibibi. Uzasanga inyigisho zabo ziganisha ku byo bararikiye. Bararikiye amafaranga, bararikiye indege, bararikiye ibintu, bararikiye iby'isi, bararikiye ibifatika. Kuko ntibarashira amaso yabo kubiri hejuru, bahoza amaso yabo kubiri mu isi by'abapagani bararikiye. Ibitekerezo by'abapagani batizera, abo twita abapagani, nibyo bitekerezo by'abandi twita ngo nabakozi b'Imana, ngo n'abakristo, ngo n'abanyamwuka. No, abanyamwuka si ukuzaho ngaho ukikakaza. Umunyamwuka agaragarira mu byo atekereza, akagaragarira mu byo avuga, akagaragarira mu byo akora. Nibwo umenya ko ubuzima bwe bwamaze gushushanywa na Kristo Yesu. Umwanditsi Pawulo agiye kwandikira abakristo cyangwa se bene data bo mu mudugudu witwaga Tesalonike, anezezwa cyane n'imyifatire n'abakristo na disipline n'ingeso zabo no kwizera kwabo. Igice cya mbere arababwira ngo mwese turabashimira Imana iminsi yose tubasabira uko dusenze. Urumva bari bikoreye imitwaro yabo. Pawulo yabazirikanaga ku mutima nk'abana yibyarije ubutumwa bwiza. Twibuka iteka imirimo yanyu yo kwizera n'umuhate w'urukundo mugira. Bari bafite imirimo igendana no kwizera, bari bafite ibikorwa byiza, ingeso nziza, imbuto nziza mu bantu, mu bapagani, no kwihangana kubwo kwiringira umwami wacu Yesu Kristo imbere y'Imana yacu ariyo na data wa twese. Bene data bakundwa n'Imana, tuzi yuko mwatoranijwe nayo. Nta gushidikanya Pawulo yarafite ku ntama yayoboraga cyangwa se ku bari bizeye ubutumwa yababwiye. Ntabwo yabishidikanyagaho, kuko arazi ko yababwiye ibintu bizima, ubutumwa buzima buvuye kuri Kristo Yesu, ko bari baratoranijwe. Kuko ubutumwa twahawe butabagezeho ari amagambo gusa, ahubwo bwabagezeho bufite imbaraga n'umwuka wera no kubemeza mudashidikanya. Namwe ubwanyu muzi yuko twameraga muri mwe ku bwanyu, namwe niko mwadukurikije, mukurikiza n'umwami wacu, mumaze kwakira ijambo ry'Imana mu makuba menshi, mufite ibyishimo by'umwuka wera.
urumva Pawulo ababwiye neza amagambo meza abakristo b'i Tesalonike intumwa zababereye icyitegererezo, intumwa zari seriye, intumwa zari zo kwizerwa, intumwa zitashakaga indamu, zitashakaga icyubahiro muri bo, zitashakaga gushimwa nabo, zitashakaga inyungu. Barazikurikije mu ngeso z'intumwa, bakurikije ingeso z'intumwa, bisanga bari gukurikiza Kristo, imyifatire n'ingeso bya Kristo bisanze babirimo, kuko ubutumwa bari barababwiye ntabwo bwari ubutumwa bw'amagambo gusa, bwari ubutumwa bufite n'imbaraga kandi burimo n'ibyishimo by'umwuka wera. Bwaragenze bufite imbaraga z'umwuka wera, bwemeza 8 kuko muri mwe ariho havuye ubwaku, ntibwageze i Makedoniya no mu Akaya honyine, ahubwo bose hose kwizera kwanyu mwizera Imana kwaramamaye. Ukwizera kwabo kwaramamaye, kuramenyekana ahantu hose, abantu barumirwa kubera iri torero ry'i Tesalonike ryari ryaracengewemo n'agakiza, kuko babwiwe ubutumwa buzima, ubutumwa butavangiwe. Ni harehare twakomeza tukahasoma kuri 5. Ntitwigeze 2:5 ntitwigeze kuvuga ijambo ryo gushyeshya nk'uko mubizi. Abazi ikinyarwanda mwamfasha gushyeshya ni ijambo rikomeye ntashobora gusobanukirwa, ariko cyangwa se sinzi gushyeshya kubembereza se, cyangwa se gupfukapfuka ukuri simbizi, kubeshya cyangwa se guca ku ruhande uburyarya oya, cyangwa ngo tugire urwiyererutso rwo kwifuza inyungu kuri mwe. Mwumvire abakozi ba Kristo bazima. Iyo ugenda uvuga abantu bose ngo n'abakozi b'Imana, abakozi b'Imana, uba wikururira umuvumo. Uzafata abakozi ba Satani mu bita abakozi b'Imana, kandi abakozi b'Imana bafite ibintu bibaranga. Ntabwo ari amavuta babasiga, ntabwo ari uko ngo afite eglise, ntabwo ari uko ngo afite igitorero kintu hanyuma ngo mwite umukozi w'Imana. Uburogota, ubuvuga ibinyoma kandi bikakumaraho amavuta yawe n'ubwiza bw'Imana bukagushiraho, wowe uhamya nguriya ngo n'umukozi w'Imana adafite principe, adafite imico, adafite ingeso, adafite imyifatire bya Kristo. Pawulo naravuze ngo nitwigeze kuvuga ijambo ryo gushyeshya nuko mubizi, cyangwa ngo dugire urwiyerurutso rwo kwifuza inyungu kuri mwe. Imana niyo dutanzeho umugabo, abakozi b'Imana ntibashaka inyungu ku bandi. Umukozi uhamagawe n'Imana ugomba kuba wikwije mu bifatika kandi ukaba wikwije no mu by'umwuka. Kristo yaguhamagaye aguha imigabane 2, aguha ibifatika, amafaranga azaguherekeza mu ivugabutumwa ku buryo anagusagurira nawe n'ibyo uzafashisha abakene n'abakristo uzahura nabo bababaye. Wowe umukozi w'Imana ugatanga ku byawe, kandi abo bakozi b'Imana barahari, genda hamya ko bahari, hari abo twagiye tuganira bampa ubwo buhamya ko bikwije, badakeneye ibyacu, badakeneye amaturo, badakeneye imfashanyo ari yose iva ku bantu, bo barihagije. 6 kandi ntitwashatse icyubahiro mu bantu. Kirazira abantu bitwa ngo n'abakozi b'Imana ngo n'abakristo kugenda bishakashaka mu icyubahiro, bikakaza, bibyimbisha, bigira ibitangarirwa, bigira abantu bakomeye. Ntabwo izi ntumwa za Kristo zashakaga icyubahiro mu bantu, oya. Naho haba muri mwe cyangwa mu bandi, ntabwo ahariho hose. 7 nubwo twabashaga kubaremerera, bari babifitiye ubushobozi bakaba baremerera itorero, kuko turi intumwa za Kristo, ahubwo birinze kuremerera intama, ahubwo twitonderaga muri mwe nk'uko umurezi akuyakuye abana be. Nicyo cyatumye mudutera imbabazi, tukabakunda cyane, tukishimira kutabaha ubutumwa bwiza gusa, ahubwo no kubaha n'ubugingo bwacu, kuko mwatubereye inkoramutima cyane. Intumwa ntago zagiye zivuga amagambo gusa y'ubutumwa, bageze naho batanga n'ubugingo bwabo. N'ibyo bari bafite basangaga abakristo bakennye bakabibafashisha. Ntabwo ari bo basahuraga abakristo ngo nimuduhe, nimuzane, nimwubakire Imana inzu, nimuduhe ayinzira. Oya, zagendaga zikwije abakristo. Iyi Imana igutumye iguha n'ibikoresho. Nimba ujya no muri gusaba akazi bakaguha ibikoresho by'akazi
kugira ngo utagira icyo ubura, utagira icyo ujya gusaba ahandi. Imana ni inaniwe kuguha ibyangombwa byose, iby'umubiri n'iby'umwuka irabigwa kugira ngo ubutumwa budatukwa ubuvuga uko buri muri Kristo Yesu. Bene data, mwibuke umuhati wacu n'imiruho, kuko twababwirije ubutumwa bwiza bw'Imana dukora ku manywa na nijoro. Barabwirizaga ariko bagakora ku manywa na nijoro, kugira ngo hatagira uwo muri mwe turemerera. Aya magambo agenda yigishwa hanze, abantu bakavuga ngo ni ba temple, ngo Imana yababujije gukora. Ntawe Imana ibuza gukora. Izo nyigisho sizo. Izo nyigisho nizo kuyobya, izo nyigisho nizo abapasiteri b'abanebwe, izo nyigisho nizo abahanuzi b'abanebwe, izo nyigisho nizo intumwa z'abanebwe. Abo ntabwo ari n'intumwa za Yesu, sinabashumba bashyizweho na Kristo, sinabavuga butumwa bashyizweho na Kristo, sinabahanuzi bashyizweho na Kristo. Ntawe Yesu yahamagarira umurimo hanyuma ngo amugire umunebwe. Bajya bitwaza ibyanditswe ngo ba Petero ngo babwiwe ngo kuko bazajya baroba abantu. None se bakubwiye ko ba Petero mu kuroba abantu bivuze yuko batigeze bagenda basabiriza, bahise batangira kuvuga ubutumwa bwo gusabiriza ngo nimuduhe ngo natwe turabaha, ngo tubahe iby'umwuka ngo namwe nimuduhe iby'umubiri. Izo ngero ba Paulo barazivuga ariko ntibigeze bazikoresha nubwo bari bafitiye ubushobozi. Umukozi w'Imana nyawe agomba kuba atari umunebwe, aho bibaye ngombwa agakoresha amaboko. Yagomba kuba ari umunyamwuga. Ugomba kuba ufite umwuga ukoresha aho ugeze uvuga ubutumwa. Itike yagushiriraho nimba abantu badakozweho, wowe ugakoresha amaboko yawe. Nimba uri umubaji ukabaza, nimba uri umusuderi ugasudira, nimba uri umucuruzi w'utuntu twatakata ukaducuruza, nimba uri umutayeri ugakora ubutayeri. Ntago waburi akazi wakora kakudepana muri situation urimo. Ntibibaho. Nuko ntumwa zari zibayeho. Birinze rero kuremerera intama, kuko bari bazi ko aho bajya hari abafite hari n'abadafite. Ariko Paulo yaravuze ngo, na Kristo yarabivuze ngo, udakora ntakarye. Muvuga butumwa udakora ntakarye. Cyo byo gushaka kudiferensia ngo akazi ngo nahamagariwe no kuvuga ubutumwa gusa, ngo hanyuma ngo abakristo bakantunga, ngo abakristo bakangaburira. Uba wabyishe, uba wavuye muri rwa rwego ruvuga ngo kumukiranutsi wanjye abeshwaho no kwizera. None se nimba uko nguko aribo bagomba kugutunga, umunsi bazagushiraho bakigendera, umunsi bazaguta muri urwo rusengero ugasigara wenyine, uzatungwa n'iki? Iyo mureka gutukisha ubutumwa bwiza. Ariko ibyo mbo c'est normal, uko ababikora saba Kristo, nabihamagaye n'abahamagawe n'abashyizweho n'abandi. Ibyo ni normal, nta gitangaza kirimo. Mwebwe n'Imana nimwe dutanzeho umugabo, aho abagabo b'uburyo twamereranaga namwe abizera turi abera dukiranuka kandi tutariho umugayo. Kandi nk'uko mubizi twahuguraga umuntu wese muri mwe, tukabahumuriza no kubihanangiriza nk'uko se w'abana agirira abana be, nguko kugira ngo mugende uko bikwiriye ab'Imana ariyo ibahamagarira kujya mu bwami bwayo n'ubwiza bwayo. Icyo dushimira Imana ubudasiba nuko twabahaga ijambo ry'ubutumwa bwiza, ari ryo jambo ry'Imana. Mutaryemeye nk'aho ari ijambo ry'abantu, ahubwo mwaryemeye nk'ijambo ry'Imana nk'uko riri koko, kandi rigakorera muri mwe abizera. Nguko uko ubutumwa bumera. Ubutumwa buhindura ababubwirwa. Ubutumwa buzana kwera n'ingeso no gutungana no kugororoka bikabonekera ku babwizeye. Ubutumwa butaguhindura mwene data, ubutumwa butaguhindura mukozi w'Imana, ngo ugire kritere, ingeso, imyifatire, imivugire, imyumvire, imikorere bya Yesu Kristo, umenye ngo ubutumwa wabwiwe burapfuye. Wabwiwe ubutumwa bw'abantu, wabwiwe ubutumwa abantu bihangiye, wabwiwe ubutumwa bw'amategeko y'abantu. Vrai message ihindura abayumva, ikazana ubugingo buhoraho, ikazana gukiranuka kw'Imana mu mitima y'abantu. Agahinda, kwitotomba, amahari, ingeso mbi, ubwibone, agasuzuguro, kwikakaza ibitutsi, kutumvira, kudaca bugufi, ubutumwa bwa Kristo bugenda bubisenyagura bikagenda bishira.
ukazaza wisanga ubutumwa bwakuzaniye imirimo rero ijyananye no kwizera ariyo mbuto z'umwuka wera zitugaragariramo. Umutima wawe ukaba delivre, ukabohoka ingoyi z'ibitekerezo bibi, ukabohoka ingoyi z'inzangano, ubwibone, amashyari, umujinya, amahane, agasuzuguro, kwikunda, kwikakaza, kurobanura abantu ku butoni, amacakubiri, kwirema ibice, kudaca bugufi, kutubaha. Ubutumwa buzima bugenda bushwanyaguza ibyo. Ubutumwa nimba uvuga ngo warakijijwe, warabatijwe, ufite imirimo y'Imana muri eglise cyangwa se urita umukozi w'Imana, ariko ubutumwa wumvise bukaba butaragiye busenyagura ibyo ngo bukureho ibya kamere bukubibemo ibya Kristo, subira inyuma, wongere utangire A0, utangire bushasha, usiprime iyo mibereho ubayemo, usiprime ibyo wumvise n'ibyo wizera, usiprime n'ibyo witwa ngo ni iby'Imana atari iby'Imana, usiprime ibyo wita ngo nagakiza atari agakiza, usabe Yesu Kristo akuvugurure bundi bushya, kuko vrai message ihindura abayitanga, igahindura abayumva. Kuko ubutumwa bavugaga ntago bwari ubutumwa bw'amagambo, bwaje bufite imbaraga z'Imana mu mwuka wera, buhindura imitima y'ababwumvise barizera. Abitesalonike 2:2-6. Nuko bene data, turabategeka mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo kuzibukira mwene data wese ugenda yica gahunda cyangwa udakurikiza ibibabwiriza mwahawe natwe. Umuntu wese wica gahunda akagenda adakurikiza ibibabwiriza mwahawe natwe, utakurikiza ubwo butumwa intumwa zavuze, ubwanyu muzi uko mukwiriye kutwigana ko tutishaga gahunda muri mwe. Ubutumwa buzima bwa Kristo bushyira abantu ku murongo mwiza bakagira gahunda, cyangwa ngo tugire uwo turya iby'ubusa. Mwumve intumwa za Kristo. Apana abantu bose biyita intumwa barya iby'abandi, batunzwe na rubanda, badakora babanebwe. Intumwa ntizigeze zirya iby'ubusa, niko Pawulo avuze. Ntabwo twigeze tugira uwo turya iby'ubusa, ahubwo twagiraga umuhati n'imiruho dukora ku manywa na nijoro, kugira ngo tutagira umuntu muri mwe turemerera. Intumwa za Yesu bari abakozi. Mu buryo bw'umubiri bakoreshaga amaboko yabo, bakaruha bakavunika, birinda kuremerera intama, kuzisabirizamwe amafaranga. Iyi myuka yateye mu minsi y'imperuka kino gihe, inzara yakubise abantu, ubukene bwakubise abantu, ubushomeri, n'ababifite batanyuzwe nabo babigize umwuga, bagenda basabirizayo ibitambo, bagasabirizayo kuzamuka imisozi y'amasengesho, bagasabiriza ibyacumi, bagasubiriza amaturo, bagasabiriza imihigo, bagasabiriza sinzi ngo umuganura, bagasabiriza inyubako, bagasabiriza y'urugendo ngo rwavize. Ibyo ntago intumwa zigeze zibikora. Abakora ibyo si intumwa za Kristo, ni intumwa zinda zabo. Narabivuze kandi nzabisubiramo. Ndi kwerekana intumwa za Kristo uko ziteye. Intumwa za Kristo zarakoraga, bari abakozi. Aho byasabaga ko bakoresha imyuga yabo, bakoreshaga imyuga yabo bakitunga, kugira ngo bataremerera iki? Bataremerera abana, bataremerera itorero, bataremerera intama. 9. Icyakora suko tudafite ubutware, bari bafite ubwo bushobozi bwo kubikoresha bakabaremerera, ahubwo no kugira ngo tubiheho icyitegererezo, muzagera ikirenge mu cyacu. Zari intumwa zabaga exemplaire, kugira ngo abo batoza kuzahamya Yesu no kuvuga ubutumwa nabo bazigire ku birenge by'intumwa. Abakozi b'Imana bazima baba exemplaire yabo barera, bakabigiraho imyitwarire, imyifatire, ingeso, imivugire, imitambukire, imirebere, imyumvire, kugira ngo nabo bavuge bati narezwe n'umukozi w'Imana muzima, narezwe n'umukozi w'Imana wo kwizerwa, narezwe n'umukozi w'Imana utarandemereraga, utarandushyaga, utaramberaga ikigeragezo. Nimba nibyo namuhaga nabimuhaga ku bwende bwanjye, ku bushake bwanjye, ntago yarindaga kubinsaba. Numvaga ntacyo yamburana, numvaga ntacyo yankenana, numvaga atanyambarana ubusa, kuko yambereye icyitegererezo. Ubundi umukozi w'Imana
iyo agiye mu rugendo rw'ivugabutumwa, Kristo wamutumye niwe ugomba kumuha n'ibyangombwa, niwe ugomba kumuha n'itike, niwe ugomba abiguha mu yihe nzira, agucira inzira z'akazi swat ukabona ikiraka ukagikora ugahembwa, agucira inzira z'undi muntu utatekereza gutarunazi akakuzanira ayo mafaranga y'urugendo, cyangwa se akaguha iyo kado, akaguha iyo gift. Ariko ibyo ntiwabyizera iby'amagifti. Icyiza nuko witoza kuba ufite umwuga ugakoresha amaboko yawe. Ubwo ndabwira abakozi ba Kristo, ntago mbwira babandi bavuga Kristo utari ukuri, babandi bari mu bya Mose, ndavuga abakozi ba Kristo bazima. Rero ngavuga ngo nimbura umuvuga butumwa, cyangwa nimbura umupastori, nimba uri umuhanuzi ufite iyo mpano, gerageza kugira umwuga, cyangwa gerageza kugira akantu ka business kereke pare umugore wawe yakoramo, nawe ubwawe wakoramo. Ubutumwa si ukuvuga kuva mu gitondo kugeza nimugoroba. Ugomba kugira gahunda y'igihe cyo gukora imirimo y'amaboko, y'igihe cyo kwegera Imana mu gusenga, y'igihe cyo no gusoma Bible, ukagira n'igihe cyo kujya kuvuga ubwo butumwa bwiza. Ni ukwiprograma. Ubutumwa bwiza bugomba kuba bufite gahunda. Hari abantu rero bashaka kwigira nka Yesu, ngo icyo bahamagare ni ukuvuga ubutumwa gusa, ngo ntibazakora indi mirimo. Ninde wababeshye? Udakora ntakarye. Kuko iki ari cyo twabategetse tukiri kumwe namwe, ngo umuntu wese wanga gukora ntakarye. Niho ndangirije aya magambo intumwa zavuze zayabwiraga bene data ku 10, kuko iki ari cyo twabategetse tukiri kumwe namwe, ngo umuntu wese wanga gukora ntakarye. Yes, ibi ni ukuri. Twumvise yuko hari bamwe bo muri imwe bagenda bica gahunda, batagira icyo bakora. 11. Nuko rero abameze batyo turabategeka tubihanangiriza mu mwami wacu Yesu Kristo, gukora nituza ngo babone uko barya ibyo kurya byabo ubwabo. Abavuga butumwa Paulo hano yavugaga, n'abakristo bihaga kuvuga ibya Kristo, n'abanyamasengesho, n'abaririmbyi, n'abandi bose, n'abapastori batagiraga gahunda, baranebwe, bagendaga basabiriza hirya no hino, bakagoreka ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo, barya mu mihana, barara mu mihana, batagira muri Yesu Kristo gahunda. Igomba kubaho discipline. Rero niyo mpamvu umukozi w'Imana mwiza agomba kuba ari umuntu ukwije ubwenge, wikwije mu bifatika, wikwije mu byangombwa, kugira ngo Kristo atabonekaho umugayo mu bapagani no mu bana bato mu kwizera, bagushakeho impamvu yo gutuka ubutumwa bwiza bayibure, kuko basanga byose ubyikwije, ntacyo ubuze, nta n'icyo ukennye. Abo nibo bakozi ba Yesu Kristo Yesu atuma kujya kuvuga iby'ubwiru bwiwe. Uyu mwanditsi Paulo abwira Abikorinto ba 2:9, ariko ndavuga ibi ngo ubiba nke azasarura bike, ubiba nyinshi azasarura byinshi. Umuntu wese atange nk'uko abigambiriye mu mutima we, atinuba kandi adahatwa, kuko Imana ikunda utanga anezerewe. Kandi rero Imana ishobora kubasazaho ubuntu bwayo, kugira ngo murusheho gukora ibyiza byose mufite ibibahagije muri byose, nk'uko byanditswe ngo yaranyanyagije aha bakene, gukiranuka kwe guhoraho iteka ryose. Iyo umubibye imbuto n'imitsima yo kumugaburira niyo izabaha, ibongerera imbuto zanyu zo kubiba, kandi igwize imbuto zo gukiranuka kwanyu. Namwe muzatungishwa muri byose, ngo mugire ubuntu bwose butume Imana ihimbazwa. Murumva ko iyo utangana umutima ubikunze, ugateza imbere ubutumwa bwiza bwa Kristo, apana guteza imbere abigisha b'ibinyoma n'abatekamitwe. Banza ushishoze urebe ubutumwa ugomba guteza imbere ubwo ari bwo bwa Kristo ngo bwamamare. Banza umenye ubwo ari bwo. Iyo uteza imbere ubutumwa buzima bwa Kristo, nicyo bafashaga izi ntumwa za Yesu, bakabitanga banezerewe, bagasapotinga ubutumwa bwiza ngo bwamamare iyo ministeri. Byatumaga Imana nayo ibafungurira imiryango yari ifunze, maze bakongera bakabona indi migisha y'ibifatika, bikongera bikisuka, kugira ngo bwa butumwa Kristo ari kwamamazwa abantu barushaho kubwitangira no kubutangiramo itike, ibyo bazarya, ibyo bazambara, iby'urugendo.
ntihazagira icyo bakena abo bavuga butumwa izo ntumwa bakabitangana umutima ubikunze n'ubushake bwabo, bigatuma imiryango yari ifunze rero y'ubukene n'ikifungo Imana ikongera ikamena igasuka, maze kugira ngo ubwo butumwa buvugwe nta mugayo ku bapagani, nta gusabiriza ntaki. Kuko basapotingaga ibizima. Hari abantu batera inkunga ibitari bizima. Mu gihe cy'imyaka 2, 3, 5, 6 ibyo bari bishingikirije imitungo yabo bigatangira kugenda ihomba, bigatangira gutezwa cyamunara, bikajya mu mabanki, abandi imiryango ikabijyaniranamo bakabipasura, abandi bakarwaragurika bakajya mu bitaro, imitungo yabo igashira mu bitaro, Satani akayinyunyuza kuko babaye mu butamenya, bagiye batera inkunga ibinyoma, batera inkunga abanyabinyoma, batera inkunga ubutumwa bw'abadayimoni. Mujye mushishoza, birarutwa nuko ibyo ufite bagenda ukabifashisha abarwayi mu bitaro, ukabifashisha abakene, imfubyi n'abapfakazi aho bari mu bigo, kuruta kujya guteza imbere ubutumwa bupfuye bw'abadayimoni, ugateza imbere abitwa ngo n'abakozi b'Imana, abakozi ba Satani, amasega aryana, abajura n'abanyazi. Uba wikururira umuvuma mu mitungo yawe, upfa kurekura ibyo ubonye byose ngo guteza imbere umurimo w'Imana. Umurimo w'Imana wowe, umurimo w'Imana uterera imbuto Kristo, umurimo w'Imana utazana urukundo rwa Kristo mu bantu, umurimo w'Imana utuma abantu batabohoka kamere ngo bapfe basogongere ku bwiza bw'Imana, babonemo igikundiro cy'Imana n'impano z'Imana. Wose umurimo w'Imana wamutera inkunga ibyakozwe ibyubatswe na Satani n'abadayimoni. Mujye mwitonda mu byo mutanga, kuko ibyo mutanga mubizanamwe umuvumo, mukazabigiramo ingaruka zo kwirukanwa ku kazi, mukazabigiramo ingaruka z'amakontra yanyu guhagarara, mukazabigiramo ingaruka z'impanuka, mukazabigiramo ingaruka no gupfusha birimo. Imana ikugara igafunga uwo muryango, kavuga iti ndabifunze maze ndeba amaherezo yiwe, kugira ngo ubanze ucakenge umenye yuko atari ibintu byose ugomba kujya gutera inkunga, ugomba kujya gusapotinga ibyitango n'iby'Imana. Musabe Imana ibahe ubwenge bwa discernement, mumenye ibikwiye n'ibidakwiye, iby'ukuri n'ibitari iby'ukuri, iby'umwijima n'iby'umucyo. Aho ngaho niwe muzabona umugisha w'Imana mu by'umwuka, Imana ibameneho impano zayo, kandi Imana yongera ibameneho umugisha w'ibifatika. Noneho murusheho guteza imbere bifite umumaro, atari iby'abatekamitwe. Bene data, birakaze, mbabwira amagambo akarishye, mujye mubyihanganira, nuko mba nabihawe, nta zindi nyungu mba makeneyeho, ntawe ndandikira ngo agire icyampa, ntawe saba. Imana agiye ampaye ibimpagije, kandi izakomeza no kumpa byinshi. Ariko icyo nshaka kubabwira ni ukugira ngo abantu mwunguke ubwenge bwo kumenya Kristo wabambwe, kandi mumusabe Mwuka Wera abakingurira imitima, abayobore mu by'ukuri, mutazisanga musapotinga iby'abadayimoni, ibyo mutazahemberwa ikaba imirimo y'imfabusa. Mwami Yesu Kristo abampera umugisha, nerekanaga igice cya 2 cy'abakozi ba Kristo n'ubwiru bwa Kristo, n'ibyo bagomba gutanga n'ukuntu bagomba kwifata mu ngeso zabo no mu myifatire yabo, kugira ngo Kristo yubahwe mu nzira zose, mu bisi, mu by'umwuka, mu by'umubiri, Kristo ahabwa icyubahiro. Umwami Yesu rero abampera umugisha. Cyari igice cya 2 cy'abakozi b'Imana mu bwiru bwa Kristo, ubutumwa mu bugezwaho na Pasteur Bahati Laurent mu gihugu cy'Ubuholande, kuri telefone guteranya 31 680 40 11 549. Umwami Yesu abane namwe.